by'umweru umunsi turi ku cyumweru tariki 28 z'ukwezi kwa kane umwaka ni 2024. Tukaba tuje muri studio za Radio Umwe tumanuka mu karere k'ibiyaga bigari aho tuje kudatureba muri jewe politiki ku bintu bihagaze byumvikana duhita tujya no mu karere k'imirwano no mu burasirazuba bwa Congo aho mu by'ukuri ya ntambara twakomeje kugenda tubabwira ko bari mu myiteguro ya nyuma harimo imyiteguro ya nyuma bisa naho bigaragarira uwo ari we wese ibyo twababwiye mutangire kugenda mubireba banyarwanda banyarwandakazi tukaba twarabonye rero muri mpera z'iki cyumweru aho hari umunsi mukuru muri Tanzania umunsi mukuru Tanzania yabereyeho Tanzania aho Tanzania yihuje na Zanzibar akaba nkeka ko ari imyaka mirongo hafi mirongo itandatu ishize aho rwose biza kugaragara ko ari abakuru b'ibihugu babyitabiriye aho twabonye perezida wa Congo Faci Felix Tshilombo tukaza kubona perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye tukaba twaje kubona mu ifoto rwose ishimishije cyane aho twabonye aho barimo baganira n'umuntu bita Chikwete akaba ari mushuti wa Paul Kagame ndabona mushuti wa Paul Kagame nshaka kugira ngo mubanze mubitekerezaho cyane kubera ko Chikwete niwe muri ya myaka igihe akiri perezida yabwiye Kagame ati nyamara kugira ngo wicare utekane wumve ko ufite umutekano igihugu gifite umutekano wakagombye kuganira na FDL Kagame ngo ntacyo yavuze ageze i Kigali ajya gukora speech avuga ngo azamutegera ahantu ngo amukubite igihiri mu mutwe uwo ni Paul Kagame yavuze ati njye ntacyo navuze ariko nzamutegera ahantu ku mwijima mu hitingi uwo muntu rero ni umunsi wa none ukabona ko ari we waje gushingwa ibikorwa bya SADC mu by'ukuri Kikwete niwe amvuye speciale wino misiyo ya SADC yahawe inshingano zo kugarura umutekano mu burasirazuba bwa Congo aho turimo tubona ingabo za Tanzania zikomeje kwiyongera mu bikoresho ndetse no mu mubare w'ingabo tukabona ingabo za South Africa zikomeje kwiyongera mu bikoresho ndetse tukabona n'ingabo ziyongera ndetse n'ingabo za Malawi nyuma y'ibyo byose ariko hejuru ya SADC tukaba twarabonye ko hari n'ingabo z'u Burundi zasinye amasezerano na Congo yo gutabarana ingabo z'u Burundi zikaba ziri nazo ku butaka mu karere k'imirwano muri Congo hariya muri burasirazuba bwa Congo ibyo twagungiye tubireba rero aho twabonye ko mu by'ukuri muri diplomasi bigaragara ko u Rwanda rurimo rujegera ejo bundi hizihizwa inama hizihizwa kwibuka imyaka 30 tukaba twarabonye madamu Sururu perezida wa Tanzania yari ari i Kigali tukaba twarabonye Ramaphosa yari ari i Kigali ariko ibi byose twamenye kubabwira ko bataje baje mu kwibuka baje bari ubutumwa Ramaphosa yaje i Kigali hari ubutumwa azaniye Paul Kagame avuga ati nubwo uhakana ngo ntabwo uri mwizi ntambara ariko tuje kukubwira ngo turi hariya kandi niba udasohotsemo niba koko utarimo it's okay tugiye gukubita ayo 23 ariko niba urimo byaba byiza uvuyemo ukavamo nk'umuntu w'umugabo naho ubundi tuzagukosora kuko niko bimeze niko njye nasomye mapu kubera ko Ramaphosa havuye yahise ajya kureba Museveni ndetse mu kureba Museveni ahurirayo n'umuntu bita Kikwete ni ukuvuga ngo Kikwete muri ya triangle n'umunsi ayirimo Kagame ntabwo azahungira Kikwete kuko ibi byose niyo tuba tubabwira ngo jyugira neza ko ineza uyisanga imbere ibi byose Kagame yagize urabona ko arimo kubisanga imbere tukaba rero twagize ubwo tukabona ko mu by'ukuri ibintu bakomeje kugenda baganira Ramaphosa yasigaye aje gutanga mesaje ku muntu bita Paul Kagame amubwira ati niba koko utariyo okay tugiye gukubita 23 ariko niba uriyo wabaye umuntu w'umugabo ukavayo Kagame nabonye ko bamaze kuhavayo isatera mu kigo cy'aba South Africa na Tanzania ni ukuvuga ngo I don't give shit niba yavuze ati ntacyo bimbwiye tambega ko rwose ntabatinya tuza kubona Ramaphosa agiye mu Bugande ahurira n'umuntu wita Kikwete mesaje bari bashyiriye Museveni turayizi neza no kumbwira ngo ibyo byose nawe nujya mu izo ntambara ubwo nawe uzakubitirwa mu gatebo kamwe n'abandi tubona umuntu bita Ramaphosa agiye kureba umuntu bita Salva Kiir muri South Sudan impamvu agiye kumureba nta yindi ni uko Salva Kiir yari uyu nguyu uyoboye
kumbiri uriya muryango wa Eastern Africa havuye iyo ni master yaramushyiriye havuye agi Kinshasa destination finale ibyo baganiriye ntabwo ndabivugaho cyane ariko ntabwo biri kure y'ukuri tubona ni ama strategy y'uburyo iriya RDF M23 ya Paul Kagame igomba guta kuvanwa muri Congo kugira ngo uburasirazuba bwa Congo bubone amahoro kandi n'akarere kabone amahoro ibyo twatugiranzimo tubireba rero aho twaje kubona ko umwuka kwizihiza isabukuru ya Tanzania tukaba twabonye aho perezida wa Congo yari ahari perezida w'u Burundi yari ahari tukaba twabonye n'ifoto bifotoranyije Kikwete Evariste Ndayishimiye na Faci nkeka ko iyi foto ku gatsiko kuyidijera ntabwo biraza kuborohera kuko hari mesaje inyuma y'ibi byose Faci Kikwete Evariste Ndayishimiye iyo triangle Kigali kuyidijera ntabwo biza kuba byoroshye kuko turimo turavuga ibihugu birimo bifasha Congo kugarura umutekano muri sasura bwa Congo Tanzania ikomeje kongera ingabo n'ibikoresho South Africa ikomeje kongera ingabo n'ibikoresho ubu tuvugana rwose umunsi w'ejo indege enye kabuhariwe nk'uko mwabibonye mu mafoto bya bidege bipakira ibikoresho byinshi cyane amabrende amashade komba ibi toni n'amatoni amatoni y'amasasu n'imbunda akaba ari ibidege bine byagaragaye kuri Goma ibi byose babandi ya mizindaro ya Kigali yarimo ivuga ngo South Africa ngo maramafoza ngo yaje i Kigali ngo ahise aganira na Kagame amwumvisha ko ngo Faci atari seriye ngo rwose agomba kuva mu izo ntambara Kigali niyo batangiye kubeshya rubanda ariko mwabonye ko guverinoma ya South Africa yongeyeho za miliyari z'amadolari kugira ngo muri bije bageneye ingabo zabo ziri muri Congo bakazongera n'andi mezi atandatu ibi byose byerekana ko ari ukuvuga ngo South Africa misiyo yayo ni ugukubita agatsiko bakagukubita hariya muri Congo ku buryo katazongera gutekereza guteza umutekano muke muri Congo ega Congo abantu bayibeshyaho Mubarak aravuze ngo Congo ngo barayogoga bakagira gute ariko Congo ni ikintu gikomeye ku inosi abatabibona Congo iriya cyane cyane basazura bwa Congo gukoraho Goma iriya Kagame arayireba akayirebesha ijisho iyo tuvuga ngo rubaya ni capitale mondiale di corta urumva Kagame yumva mu myaka runaka byarakunze ariko ubu ngubu ntibishoboka kuki adasoma ibihe kuki bamufasha batasomye ibihe ngo bamenye ko yagiriwe ubuntu akitwara nabi uyu munsi navuze ngo yaza kuba yaratwumvaga ibyo tumubwira politike ya bon voisinage y'ububanyi n'ibihugu by'ibituranyi niyo yonyine yashobora kuvana u Rwanda mu kibazo rufite u Rwanda n'igihugu kidakora ku nyanja kidafite ubutunzi ubwo aribwo bwose dufite ubuso buke cyane bidusaba kubana neza n'ibihugu duturanye kugira ngo dushobore kwagukira iyo ngiyo ariko tukaba twaragize umuntu wiyemeje kuba tipotipo akaba umukozi wa imperialiste yibwira ko iby'amasahura byose yigwizaho we n'umuryango w'inshuti ze nta kibazo ariko ntabwo bajya batekereza ko umunsi batagifite power batagifite za ngufu z'ubutegetsi byose baba imperialisti bayimutijije babyisubiza ushobora kuba umaze imyaka 30 wicisha abanyarwanda inzara ubatwara mu izo ntambara ukigwizaho imitungo wowe na bakebe na bambarake na bamuganga bariya ariko ibyo mwigwizaho mu gihe nk'icyo guhumbya bizaba ubusa basaruzi niwe baririmbye bati ako ni akamanyo k'umutsima mu gihe gitoya bizaba ubusa tukaba twakomeje kureba dukurikiranzwe na tuti Paul Kagame ntatungutse hariya of course ntabwo yabitinyuka bwa butegetsi bwiwe na za ngufu ziwe na bwa bwirasi bwiwe yari yihaye mu gihe namusenyukira twese turimo turabireba ariko nk'uko twese tubabwira tuti ibintu birarimbanyije gahunda ni ya yindi triangle mwabonye Tanzania hariya barimo baganira cyane bahuje urugwiro Faci Evariste Ndayishimiye n'umuntu bita Kikwete ni mesaje ikomeye cyane kuri Paul Kagame mu gatsiko kubidijira cyangwa kubyakira byabananiye kubera yuko ni mesaje ikomeye cyane kandi irimo kugenda byigaragaza kuko nawe mbabwira nti nyuma yaho Kigali batangiye amizindaro kuvuga ngo South Africa igiye gucyura ingabo zabo byarangiye tubamenyeshe ko za miliyoni z'amadolari ziyongereye kuri bije ya ziriya ngabo ziri mu burengerazuba
ndetse ubu tuvugana umunsi w'ejo, ibidege bine byagwishije ibikoresho bikomeye hariya kuri Goma byinshi cyane, kubera ko urugamba rwa wundi rusesuye rwo gutsinsura RDF M26 rwaratangiye. Banyarwanda n'Abanyarwandakazi, abatinze ku bumwe, dutinanya ku bumwe, nabwiye nti kuva ku itariki 17 ukwezi kwa gatatu muzatangira kubona icyerekezo cy'urugamba. Uyu munsi wa none Komanda François nkeka ko nta kintu nababeshye, murimo murabibona icyerekezo cy'urugamba buri munsi wose uvaho ni ikibazo ku gatsiko. Buri munsi wose urimo kugenda uvaho ni ikibazo ku gatsiko. Bikaba bigaragara rero ko muri géopolitique akarere kiteguye kujya gutanga umutekano muri Congo, byumvikana ko RDF ya Paul Kagame igiye guhura n'akazi gakomeye cyane. Aho nababwira ntabwo bari capable yo kuzashobora guhanduringa umuriro bagiye guhura nabo. Umunsi w'ejo hari ibibunda byarimo bikubita cyane ku buryo bugaragara. Reka tutangirire hariya kuri Axe Ruindi Kanyabayonga. Ingufu zari zihari za FARDC, Wazalendo, Abarundi ndetse na SADC bakaba barakoresheje imbunda zikomeye cyane, aho bakubise imisozi ikagitigita, aho baraba RDF 23 batashoboye guhandura ingo muriro. Nababwiraga ibyo Ramaphosa yaje kubwira Kagame ku munsi wo kwibuka, yaje Kigali nibyo yaje kumubwira ati oning ya nyuma. Umunsi w'ejo hariya Kanyabayonga, Axe Kanyabayonga Rubindi, hakaba harabaye ibintu bikomeye cyane, harabaye imirwano ikomeye cyane, aho hatwitswe ibirindiro birenga bine, hagafatwa ibindi birindiro bya RDF ariko byajya kugira ahantu bita muri Kibingu ndetse na Mutanda, bagakubitwa bagahita banavanwa ku ubwo butaka ku buryo bukomeye cyane, barimo kubitwa cyane, byagera kibarizaho fayde zigahita yafata. Izi ni intambara zikomeyemo turimo tureba muri Axe Ruindi. Axe Ruindi habayemo imirwano ikomeye umunsi w'ejo kuwa gatanu, gatandatu harimo imirwano ikomeye, imbunda zikomeye cyane, ku buryo bari abagabo ba RDF 23 kugira ngo bashobore guhagarara imbere ya ziriya mbaraga ya biriya bikoresho batigeze babona, batari bumva ingito wa biriya bibunda arimo bikubita. Ahangaha turimo tuvuga ngo izi ntambara zirimo ziba ntabwo ari ibintu by'imikino cyane, akaba ari ibintu bikomejemo iyi Axe Kibumba mu by'ukuri yashegeshe RDF 23. Iyo tuvuga ngo rucuro, mumenye ngo ibintu ntabwo byoroshye cyane, ibintu ntabwo byoroshye cyane. Turimo tugenda tureba ko intambara zikomeye cyane, intambara zirakomeye cyane. Byose kandi bikaba byabaye bati abari kuri Rubavu hariya bareba ibyo bidege bigwa biva South Africa bigwisha ibikoresho bikomeye cyane, barimo barabibona ko Kagame uretse kuba afite gahunda zo kwicisha abana b'Abanyarwanda muri ziriya ntambara. Umunsi wo kuwa gatanu no kuwa kane Axe Ruindi Kanyabayonga imaze kwicisha 100, n'uyu munsi wa none ku cyumweru barimo baracyakora rastisaje bareba imirambo n'inkomere, hari n'abarimo gufatwa amateka. Abo ni abana ba rubanda, ni abagabo b'abantu, ni abasore b'abantu, ni abafiyanse b'abantu. Paul Kagame na ba Mbaraga Muganga ba Kabarebe barimo kwicisha, ibirimo biturikira hariya. Abenshi muri bo imbunda barimo barazumva ari ubwa mbere bazumvishije, va kuri bwa bunda bigiragaho hariya muri za gabiro hariya ngo ni ibitangaza za South Africa, FARDC, Wazalendo, bamwe bakoresha imbunda zitari zigira zikura muri Afurika. Turimo turavuga ngo hari imbunda zirimo zikura kuri rugamba rwa Axe Ruindi Masisi zitari zigira zikoreshwa muri Afurika, zirimo byerekana igipimo bariya bahungu ba RDF 23 bari hariya ku rugamba ibyo barimo guhura nabyo. Reka tuve kuri Axe Rucuro tujye kuri Axe Masisi. Axe Masisi rero naho akaba akomeje gukora urugamba rukomeye cyane, cyane cyane ko tubizi neza ko kuri kote ya Mushaki, ibyo ku bantu bahazi neza, kuva tuyakomeje kugenda tubona ingufu nyinshi cyane zikomeza kuza zitundanya ahantu bita Ngungu, aho tuzakomeje kubona amahelikopteri menshi cyane agumya azana abaspesiyalisite, cyane cyane bariya abasniper, agumya kuzana ba mudahusha, agumya kuzana ibikoresho byinshi cyane basimburana cyane, kandi turimo tubireba neza ko intambara nazo zirimo zitegurwa kuri kote ya Masisi. Kandi turimo tubona ko kuva ahantu bita Sake uzamuka za Mushaki uzamuka werekeza za Rucuro, uzamuka Kicanga,
uco ni kuri kote ni axe ya tifuna axe ya ruindi kanyimayonga ariko ndimo ndavuga axe ya masisi buriya no kuva muri sake uzamuka za mushaki ukomezamo za kicanga aho naho intambara zikomeje korohera RDF 23 kwa ku wazalendo na barundi na fighters bakomeje kugenda bakubita agasozi ku kandi gasozi mu buryo buri strategique kandi mu buryo budahutse bwitonze timo tujya tubona ko RDF 23 imigende ikubitwa imfunira imyagende ikubitwa irwana no kugira ngo idefend aho yafashe ariko abana bo kugenda bahagwa namagana ibi byose kandi bimo biraza hari ibindi bitari byatangira gukora mwamwumvishije ko noneho FARDC yavuye kuri cya gipimo mwari musanzwe muzi yavuye ku gipimo cy'amadrone CH4 ikaba noneho yazanye CH4 6 CH4 gatandatu iyo ni ibisazi sinzi niba Kagame azongera kubara muri Kigali mu makuru twari dufite n'ubundi bavuga ko ashobora kuba ari mu ndake ziri hafi ya za Gabiro hariya Kigali ashobora kuba yarayimutsemo ariko akimara kumva CH4 gatandatu sinzi iko ari buze kubigenza kuko zo ni ibisazi iyo CH gatandatu muri Afurika nta muntu wayirwanyije urumva ko urugamba rwa Congo rwazamutse ku kindi gipimo banyarwanda banyarwandakazi umuntu bita amafoza yazi Kigali mu kwibuka 30 yazanye ubutumwa bwa Kagame ati nyamuneka wa givinze up wavuye wazinutswe ibintu urimo undi bamaze kugenda tera mu bigo byabo bagiye kumukubitisha imbunda atigeze yumva adafite n'ubushobozi bwo kugura zini namba tumwe tugenda tubona abanyarwandakazi muracecetse nge narababwiye ngo umunsi score zabasuye ari abajenerali bazavuga narabivuze Gatama yatangiye kuvuga ngo iyo Habyarimana adapfa ngo abatutsi bose ngo yari kuyobora iyo jenoside n'ubu ngo ntakari kurokoka bimwe nababwiraga nti mubareke izi ntambara zitangira kubakomera bari abajenerali bazatangira kuvuga narabivuze reka nta bintu mbabwira mutazabona byarakeye biraba nababwiye nti sikoye nizibasura ziriya mbunda nizibasura ziriya mbaraga zikumi nizibasura ntabwo ari inkoko zizi Kigali niyo bakubituye muri Congo baravuga barajegera Gatama ntabwo yavugishijwe n'ubusa jenerali ajya kuvuga ngo iyo Habyarimana adapfa ngo nta gatutsi kari kurokoka ni ugushaka kwerekana ko bamwishe ibi byose niyo mabwira ngo nabivuze sikoye nizibasura drone CH gatandatu nizibasura bari abajenerali bazavuga bari abadepite ba Evode bazavuga bari abasenateri ba Evode bazavuga ibyo byo tubwira ngo banyarwanda izi ntambara nta gusubira inyuma ibintu birakomeye pe tuvuga ngo birakomeye pe ariko ingufu turimo tubona kuri Goma ingufu turimo tubona kuri Axe Masisi ingufu turimo kubona kuri kote Axe Ruindi kuntu batwitse ama defense ibigo bigera kuri bitatu byafashwe byatwitswe kuntu tubona barimo kugenda bakubita RDF 23 igipimo biriho turimo turavuga magana y'abantu barangije kugwa muri zirangamo Kigali baracecetse bategereje urwaje rero abajenerali bo ngo bazarwana mpaka ku wa nyuma ikibabaje ni uko bazicisha abo bose abo baretu n'abo basarija izo nta gupfungizanya gupfa zo zamara gupfa bagafata amadege bakagenda ese mwamenye byabaye Rwanda yango yahombye biliyoni 40 ingana ntagihe tutabivuze ko Rwanda ye iri mu bihombo bafata mu ya leta bakajugunyamo aho yango bayafate bajya kubakira abacika cumi bayafate bazamura ubuhinzi bayafate bazamura uburezi bayafate bazamura ubuvuzi ibigo bibemo imiti ibigo bibemo abadokiteri kandi bahembwa neza ako mwene Rutagambwa yahisemo ngo indege zigenda tumwereka ko bidashoboka nta kunguka yubatse amahoteli ngo yubakire ubukungu ku bukerarugendo agateza intambara ni gute waba uzi ko igicuruzwa cya mbere ufite mu bukerarugendo ari ingagi ugateza intambara nyuma y'ibirunga byo mubwira ngo tutigabira agatsindwa afite abajenerali afite abadokiteri afite abantu bafite za PhD ariko bose bafatiyeho imbunda y'icyuma inkoni y'icyuma abagira zero arangije ababwira ko abize aribo njiji ariko agiye kubona ko abize atari bwo bujiji kuko babandi yishe mu mutwe babandi yakoropye mu mutwe nibagiye kubona ko abakeneye militairement economically politically mediatikari abo bose agiye kubona ko babandi yari yarise ngo ni bufobagane
yagize ibifobagane ariwe wihemukiraga atari we wihemukiye bayamwe bakaze rezi namba ko giye tuzikurikira cyane tukumije rwose kugira tubwire abanyarwanda tugumye tubwire aba generali bagumye binangire tubwire abantu bo muri FPR ubwo bategereje kimwe ibimenyetso icumi bimwe farao yarategereje we ya givinze up ariko ndabona kwa Kagame bo na sisteme na kriki bo rwose uretse kuba biteguye kuzicisha rubanda ariko mu by'ukuri birababaje cyane diaspora baracecetse baraturamye ikibi kirimo kiraza bakireba banyarwanda nongere mbisubiremo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza nyuma y'ibi byose bari abadepite bari abasenateri bahombye kubavugira rubanda dufitanye urubanza nyuma y'ibi byose bari abajenerali bari abakoroneri bari abamajoro bari abakapiteni bagombye kuba baharanira ubusugire bw'u Rwanda biyemeye gukurikira killing machine bakiyemera gukurikira Paul Kagame wajyana mu ntambara z'ubusazi mu ntambara z'uburofa zigiye gushyira igihugu cyacu mu kangarate zikacisha abanyarwanda zikazadusigira ubusembe bw'igihe kirekire nababwira ngo nyuma y'ibi byose dufitanye urugamba dufitanywe urubanza banyarwanda mukomeze mwitekereze ba general mutekereze mwajya mwigisha abantu ngo bakadiriye ba general mukadiriye ba koroneri mukadiriye ba majoro mukadiriye mumenye icyo gukora kubera ko ibihe biri imbere bibahishiye byinshi kandi buri wese wifitemo uruhare mvuge ngo azabyishyura fayine wicisha abantu ba rubanda mushyira igihugu mu kangaratete hejuru y'inyungu zanyu ngo mugumye mushimishe ba imperialist ariko nyuma y'ibi byose dufitanye urubanza murakoze nk'uko bisanzwe mwe kumwe nanjye Francois ubuyobozi bwa radiyo y'ubumwe nk'ibisanzwe turi mu bihe bikomeye cyane nkeka ko hatari ibi byo kwishimira atari ibihe byo kuzanamo imikino n'ibihe bikomeye kubera ko Paul Kagame na Riki bafatanyije barimo bagenda baroha abanyarwanda bareba kandi bacecetse ariko ibi byose bazabyibuza murakoze nawe utaka kandi mujye mwibuka gukora subscribe share like and share kandi mujye mwibuka gusiga komantere kandi muba abagabo mutekereze ba general mukadiriye ba koroneri mukadiri ba depute ba senateri mukadiri kuko nyuma y'ibi byose hazaba urubanza murakoze.